Je crois que abari kuri Zoom bo bari bubashe kubikurikira mu mashusho kuko ntago byoroshye kwigisha ibintu by'ubuzima uterekana amashusho kuko abenshi baba batazi ibintu by'amasiyanse kandi ibintu by'ubuzima itorero ry'Abadiventisi b'umunsi wa karindwi ryigisha harimo Bibiliya harimo umwuka w'ubuhanuzi hakabamo na siyanse bijya rero bigorana kuvuga ibyo bintu mu magambo utabyerekanye ku mashusho ariko ubwo turi no kubi kubya registra uzabishaka tureta turimo icyigisho cy'uyu mugoroba ni se nourrir avec douceur et simplicité ni gute twa haza umubiri wacu kwawubonera amafunguro nyayo kandi atakanganye ahagije arahagije ariko ntakanganye ni gute naye mafunguro umubiri wacu ukeneye nkuko babibabwiye nitwa Muzoraviera ndi umufarumasiyen nize ibintu bita drug design sinzi nta mwabimenye nize ibintu bita drug design and biomedical science ariko nize n'ibintu bya nutrition ni muri urwo rwego kubera bikundi byabaye ngombwa ko nabyo mbyiga kugira ngo nabyo njye mbivugaho kuko ubuzima bw'umuntu buri holistic tujya tuvuga ngo turavura umuntu ugasanga muganga ari kuvura iki gusa ariko mu by'ukuri umuntu ni physique ni mental ni social ni émotionnel ni spirituel ariko utari kuvanga za source eshatu bibiliya umwuka w'abantuzi na siyanse icyo kintu urakibagira ariko muzabibona uri umuganga urabizi umuntu aza bakamupima bakabona mu maraso ngo genda nta gipimo nta ndwara tubonye kandi ararwaye kubera iki bari kureba iki gusa bari kureba ibisubizo ariko umuganirije ushobora gusanga hari ikintu wenda muri famiye kiri kumutera icyo kibazo ugasanga rero twebwe aho dukwiye gutandukanira n'abandi batazi ijambo ry'Imana ni uko duhuza ubuzima bw'umuntu bugaragara n'ibyamwuka hari ibibazo dushobora kwibaza iyo turi kuvuga iby'imirire icya mbere ni ukuvuga ngo quel régime qui peut te permettre de vivre éternellement ese hari ibiryo hari ifunguro ushobora gufata ukaba wabaho igihe cyose ntupfe ko turi kuvuga ngo ifunguro ryiza ese hari ririho ryakubashisha icyo ikindi kibazo yavuze ngo quel régime qui te permettrait de te prévenir contre toutes les maladies hari abantu bashobora kuza akavuga ngo avura indwara zose ngo narabyumvise kenshi umuntu akakubwira ngo avura indwara zose none hari n'ushaka kuvuga ngo ibi bintu nubirya ntuzarwara eske nibyo mu by'ukuri En effet, les causes sont souvent plus complexes qu'on ne pense. Les maladies sont le résultat d'une série de mutations dans les gènes qui jouent un rôle vital de support d'autres milliers de gènes. Nous avons vu que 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 nous nta ndyo rero ushobora gufungura ngo ntuzigere urwara na rimwe ariko mu by'ukuri hari ibyo ushobora gufungura ukaba muzima ku buryo buri hejuru cyane kandi kubera ko Imana ariyo yabivuze kubera ko iryo funguro ari ryo Imana yatanze wenda ni muri kubona amafoto mfite hano hari imodoka nshya ni modeli za kera hariyo imodoka nshya imodoka ubona ari nshya ariko mu by'ukuri ni ukubera entretien bayikoreye isize irange
imeze neza ariko hari indi noneho mugenzi wayo by'ubwoko bumwe ariko uyirebye sinzi abari hafi wenda mwabibona muri kubona itandukanyirizo izi modoka zakorewe rimwe ariko imwe ifatwa neza indi ifatwa nabi n'Imana rero ire mu muntu ya ni nkuko wakora imodoka Imana yaremye umuntu itivuga iti entretien y'umubiri w'uyu muntu ni iyi itireka mushyirireho ibyo azafungura reka mubwire ko azakora siporo ese mwari muzi ko birahanditsemo ngo uzakora siporo iyo usomye biriya gutya ushobora kutabibona ariko Imana kugira ngo abantu babibone yahagurukije umuntu utarize pe Rene wahita burya yari yarigarukiye mu wa gatatu primaire mu gihumbi kimwe magana inani mirongo itandatu na gatatu Rene wahita atangira kwerekwa aya makuru ubu butumwa bwo kwitungira amagara mazima umuntu utarize kuko Imana y'ibiha nk'umuntu warangije kaminuza twari kuvuga ngo abantu ba kera bari bazi ubwenge mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri ubwo hari n'imyaka irenga ijana sibyo nibwo abaganga babiri b'abanyamerika berekanye ko bya bintu byavuzwe hashize imyaka irenga ijana ari iby'ukuri Dr. Berok na Beslow nibo babyekanye kandi ubwo hashize imyaka irenga ijana ubwo bakomera amashyi ngo bavumbuye nyamara Imana yari yarabyeretse njya navuga nti nicyo kigaragaza itorero ry'ukuri uhereye muri Edeni ukagera mu butayu abisirayeli bava mu Egiputa usanga Imana yaragiye iha ubwoko bwayo amategeko yo kwitungira amagara mazima abatayahaye rero bari bakwiye kujyaho yatanzwe Bibiliya ivuga carburant ushyira muri iyi modoka muri Genèse 1:29 haravuga ngo et Dieu dit voici je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est à la surface de la toute la terre et tout arbre ayant en lui du fruit d'arbre et portant de la semence ce sera votre nourriture. Unasomye muri Genèse 3 verset 18 urasanga bavuga ngo ubutaka buzamera ibitovu kandi muzatungwa n'imboga zo mu murimo. Ni ukuvuga na nyuma y'icyaha Imana yakomeje wa mugambi wayo kuvuga ngo muratungwa n'ibiva mu butaka. Ibaze uguze imodoka bakakubwira ngo uzajya ushyiramo essence. Ushaka kujya kuri station ugasanga essence irahenda kurusha mazutu. Ukavuga nubwo imodoka ari ya essence igenza yashyiramo mazutu wabikora niyo mpamvu rero usanga dukunda wenda nk'ingambi zisobanuye gutya iyo turi kurya inyama tuvuga ko ari Imana yatubwiye kuzirya sibyo ariko ni alimentation d'urgence urgence kubera iki nyuma y'umwuzure ibimera byose bimaze kubora Imana ntabwo yongeye kurema kuko yari yararemye ahubwo yarategereje umwuzure umaze gukama ibyatsi byongere bimere abantu babone ibyo kurya iravuga iti ariko igihe bitaraza muwe murya iriya hene nimurya iriya mbwa ubu nawe basigaye bayirya murye iriya nkoko nimurye kiriya gisiga igende ibabwira murye kiriya nimurye iriya ngurube murye igende ibibabwira iyo ni alimentation d'urgence bya bindi bimaze kugaruka abantu bakomeje kurya emergency food ubwo bari guharura inzira igana he muri emergency room ni ukuvuga nitwe turi kwi ushobora kutabyumva nona ariko ukazabisarura mu myaka itanu icumi cumi n'itanu iri imbere akavuga ngo se kukigena arwaye kanseri kubera wariye wenda inkoko bateye hormone zituma ikura vuba za hormone zigenda ziteza niba nabyita akavuyo muri gene haba za mutation ziva zituma serire y'imiritipira ku buryo butari kontrole ivamo ikibyimba kivamo kanseri ukavuga uti kuki jyewe kuki ari njye kandi ntaranywe inzoga ntaranywe itabi ariko hari ibindi byakwanduje Imana itari yaduhaye n'umwuka w'ubuhanuzi barabivuga muri Ministry of Healing ubwo ni Ministère de la Guérison aravuga ngo
Le peuple de Dieu a deux responsabilités envers lui et envers les habitants de la terre. Icyambere, créer les centres de santé. Ibyo bita sanatorium. Wenda twebwe ntituzifite. Ariko hariya muri Amerika bo ahitwa Battle Creek bari bafite sanatorium. Sanatorium sinzi ni ahantu bavurira ariko turasabwa kuhagira kugenda tukashaka ahantu tukahakora nka centre abantu bari gushaka amagara mazima bakaza bakadusanga nitwe twahawe ubwo butumwa iyo ni responsabilité dufite iyo mpamvu ya kabiri la diffusion des mesures et d'activités préventives qui préviennent diverses maladies et infections donc uvuga tukigisha abantu ukuntu birinda indwara uwo ni ukuvuga na dokiteri yabibabwira ambwiye ngo uzaze kwigisha iby'ubuzima ushobora kumbwira ngo uze kubwiriza ntumbone ariko mbwiye iby'ubuzima mbifata nka responsabiliti kereka ari indi gahunda mfite niyo wambwira ngo jya i Burayi niyo wambwira ngo jya mu cyaro ahantu kure ibi ari iby'ubuzima nahita njyayo Ministre of Healing, page Jean-Marie. Et dans la mesure du possible, il faut utiliser les remèdes naturels. Byaba bibangamiye inyungu z'abantu ashaka kubyumva akavuga ati birambangamiye ariko mu by'ukuri ariko kuri ugomba kuguhagararaho uko byagenda kose ikintu rero iyo turi mu kufungura ikintu tuba tugamije nk'abakristo tuba dushaka kurengera cyane cyane ubwonko buryo ubwonko nicyo kintu ushobora kurwara ibindi byose ariko buryo ubwonko buri ari buzima we n'umuremyi wawe muba mushobora kuganira rero muri ibyo by'imirire abo bita neuroscientific baravuze ngo cerveau ifite miliyari zirenga ijana za neuron ubwo turi kuvuga muri mamifere twebwe cyangwa izindi nyamaswa z'inyamabere il peut consommer ubundi cerveau ubwonko ni bibiri ni kabiri ku ijana bya poids y'umubiri w'umuntu ariko iyo haje glucose ikoresha 20% 20 ku ijana bya ya glucose yose ikoreshwa n'ubwonko kubera akazi kenshi neurone cellule z'ubwonko zikora ibyo rero bituma ikenera 20% zose za glucose ikakina 20% za oxygène muziko oxygène ikeneye mu turemangingo twose cellule zose zikeneye oxygène ariko 20% yose ikoreshwa n'ubwonko kuko ubwonko nibwo buyoboye ibintu byose n'ubu mwicaye hano kubera mufite ubwonko buzima arundi rwose ubwonko bwe bwamubwiye kujya wenda kujya asinze hano gisimenti ubu hari inzira bazifunze ubwonko buri kumubwira ko kujya gusenga wenda yabaye n'umudive ariko ubwonko bwe buri kumubwira hari ahantu niho ugomba kujya hari undi kubera ubwonko bwarwaye ari indera ngira ngo njyewe nubwo se njya kuri English Church iyi church ndi nka member uri pasho ndi membre parisier ibi kuri Zoom nahabaga kenshi usibye ko izina ryanjye ryabaga riri masque n'igihe Elida Jerome avuga ko muzaza hano nari impari igihe madamu pasiteri abwiriza icyigisho cyiza cyane ubanza abantu bararize wera si twababonaga ariko ibintu yigishije umuntu nagize navuze nti n'Imana yashatse ko sengera hano kubera nize ibintu byinshi uwo munsi ni ukuvuga rero hari igihe n'ibyigisho byinshi njya mbikurikirana ubwo rero nanjye nafatanyije namwe kwishimira ko mwabonye aho gusengera baravuga ngo yaba hari ordinateur ikomeye nk'ubwonko bw'umuntu yashobora
gukora operation miliyoni mirongo itatu n'umunani za miliyari z'ama miliyari miliyoni mirongo itatu n'umunani z'ama miliyari ya operation mu gihe cy'isagonda imwe niba hari kompyuta ikora nk'ubwonko bw'umuntu kuko ubwonko bw'umuntu buri special burenze Imana ivuga ngo turi kwiga icyigisho mu ishuri ry'isabato kivuga creation ukuntu twaremwe umuntu rero aremwe mu ishusho y'Imana muri buriya buryo butatu bwose ni ukuvuga ntabwo ari spirituel gusa n'ukuntu turemye ubwonko bwacu burarenze physically dufite iyo image y'Imana nabo mutekereze iyo capacité yo kuba yafata mu mutwe ibyo bita terabytes ibihumbi bitatu magana atanu mirongo inani iyo kompyuta iramutse ifite capacité ikomeye nk'iy'ubwonko bw'umuntu ni ibihe rero kuko twashatse kureba ni ibihe biryo simple kandi biri bitatwangiza reka tubanze turebe ni ibiki dukwiye kuvanamo hanyuma turangirize ku mategeko yo guhitamo ibyo tukwiye tugomba kwirinda ibinure bibi wenda mashaka kuvuga ngo ibinure bibi ni ibihe ndabibereka n'umurongo wa bibiliya utubuza ibi binure ariko usanga hari ifiriti hari za pizza abantu barabikunda sinzi niba mutabibona birakunzwe cyane kandi aya mavuta kenshi usanga ari amavuta yadakomotse ku bimera ku matungo usanga ari amavuta batekesheje kenshi akuzuramo ibyo bita free radicals cyangwa radical leaves zikaba nyinshi kandi zitera ziri cancerogenic ziri mu byongera ibyago byo kurwara kanseri izo radical leaves ugasanga nibyo tukunda kwirira kenshi ibi binure rero bitera ibibazo byinshi bitandukanye dukwiye kubigabanya cyane ibikomoka ku matungo byo tukabizibukira réduire la quantité totale de graisse consommée déduire ou éviter les graisses trans za graisse ziba zikomeye muri température ambiante ugasanga graisse ntabwo iri liquide remplacer les graisses saturées par des huiles végétales insaturées amavuta ya huile d'olive urumva ni amavuta meza amavuta akomoka kuri soya ayo ni amavuta ari poli insaturé meza ashobora guhaza ibikenewe byacu mu rwego rw'ibinure ikibazo cya mbere kiba ni iki ni cholesterol hari ubushakashatsi buzaza kukubwira ngo cholesterol nta kibazo ifite ariko cholesterol iri mu bimwe mu byongera indwara zifata cardiovascular system cyangwa systeme cardiovasculaire ifatwa cyane ibyago byo kugira ikibazo muri iyo system zongerwa cyane n'iyi cholesterol kandi cholesterol ni ikinure kiva gusa ku nyamaswa ni ukuvuga wire vegetal nta cholesterol ibamo kandi cholesterol ikagenda ikadutera ibibazo Le cholestérol provenant des graisses animales se dépose sur les parois de l'artère coronaire. Il y a artère coronary artery. Nous umuyoboro w'amaraso uri ndani mu mutima ugaburira umutima. Iyo rero bije bikaziba uri ya muyoboro, c'est que réduire la quantité de sang qu'elle reçoit et si le blocage de l'artère coronaire est important, cela peut entraîner une crise cardiaque. Kubera iki byaje bifunga wa muyoboro w'amaraso amaraso abura uko agera hirya ngo agezeyo oxygen ugasanga umuntu agize ubwo ibyo ni ibibereye mu mutima kubera mu mutima niho uhita ubona consequence uwo mwanya ariko bishobora no kuziba n'indi mitsi ijyana amaraso kandi iyo uza kuba utabiriye ikindi icyo nari nshatse kuvuga ku binure iyo usomye muri bibiliya ni ibintu byabaye hashize iriya plus de 3000 ans
Moïse a averti en Lévitique 7, Ngo, tu ne mangeras pas de graisse, de bœuf ou de mouton ou de chèvre. Et Dieu nous a trouvé jugé Diabi Noure, Yokunyama, en soi, bah, il s'est pur. Zarizeme. Donc, vous voyez, un pur, un débile, un naïf. Quand nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire Yo ni mabi cyane no kurusha naya amavuta y'inka amavuta y'intama amavuta y'ihene nayo turayabujije ibyo byavuzwe kera imana ntinjiye muri siyase ngo ivuge ngo harimo cholesterol harimo ibintu byongera ibyago byo kurwara amakanseri oya yo yarabivuze abantu bari kuvuga ngo guseka byongera ubuzima eh kubera byongera imisemburo ya endorphine izamura ubwirinzi bw'umubiri mwari muzi ko ari imana yabivuze mbere muhehe kwishima biri he muri bibiri kuntu bizamura bituma umuntu amererwa neza mu migani 17:22 umutima unezerewe ni umuti mwiza urumva imana yabivuze imyaka myinshi ariko abahanga bari kuva twaravumbuye sinzi hari ikiganiro nigeze gutanga vuga umuntu witwa Norman Cousins irere twari kumwe ukuntu yarwaye indwara ituma yicara mu kagare agakizwa no guseka kwa kundi akajya areba filimi zisekeje akagiye ibiganiro bisekeje ihaba iki uje guseka ubwo nko bukora wa musemburo ya misemburo endorphine izamura ubwirinzi bw'umubiri kwivura rero kumubiri kuruta indi miti yose ibaho kubera iki umubiri uzaha ikibazo kiri ntabwo uza harya umwe umuti w'umutwe ntiwashaka gukiza hano ukagutera ikibazo kumwijima kandi wowe washakaga gukiza y'umubiri uri kwivura ujya specifically ahandi ikindi umunyu tugomba kugabanya abantu hano bajya bongera umunyu mu biryo bataratangira kurya batarumva n'urimo genda bazi kuri university twari tubafite ukajya kubona ukabona umuntu yatsa umunyu ari kongera amataranumva urimo no mu myunyu rero hari imyunyu myiza hari imyunyu iri complain nka gikukuru iyo bita Himalaya Celtics ya izira bita sea salt ziba ari imyunyu nayo ari kugakoresha gake cyane ariko imyunyu yindi yongera ibyago byo kurwara amakanseri byago byo kuzamura umuvuduko w'amaraso rwose tuba cyane cyane kanseri y'igifu byose tugomba dukwiye kubigabanya ikindi ushaka kuba ngo ndyo umunyu muke ariko ugasanga uri kurya umunyu wihishe selkashe ni ukuvuga bya biryo tugura bikoze mu masosi tomati hari ibiryo bashyira mu bishyimbo bagura mu bikopo ibyo byose tukavuga ngo nta munyu dukoresha kandi twawuriye uri kashe L'excès de sodium durcit la paroi artérielle et favorise l'hypertension, ce qui surcharge le cœur. Par conséquent, évitez la consommation d'aliments transformés en conserves et riches en sel. Réduire la consommation du sel à moins de 5 grammes par jour. Akayiko k'umunyu ntitugomba kukarenza ku munsi k'umuntu ubundi byaba byiza ufashe nka kimwe cya kane cya kakayiko ariko nako karakenewe kakunyu gake karakenewe n'umubiri ariko tugomba rwose kumenya ko tugomba kugabanya utiliser plutôt les petites quantités de sel de mer non raffiné utiliser du citron hari abakuzi gukoresha citron mu mwanya w'umunyu bakamenya gukoresha ibirungo naturere nk'indimu tungurusumu n'ibindi bimera ibiryo bikaryoha pe batakoresheje wa munyu ikindi ni isukari abantu bakunda isukari cyane cyane iyo y'imvaruganda hakaba ari na sucre cache utijya sinywa isukari ugasanga imigati waguze ni isukari wariye keke wanyweye fanta wenda ubwo ni ibintu wagiye ku ruhande uvuga mu rugo ntukore ku isukari natwe mu rugo nkoresha ibyo bita stevia murayizi stevia ushyira gake nko mu gikoma kikaryoha
udakoresheje ya sukari iri bukwije ushaka kutabona ingorane ingaruka none ariko ukazazibona nyuma excès de sucre provenant des aliments que nous mangeons se transforme en graisse kuko umubiri urareba uti iyi sukari fite none aha nubwo ntari kuyikoresha ejo wenda azatera inzara igafata bya ya sukari kahinduramo ibinure ikabibika mu mwijima ugasanga umuntu yabyibushye yagize ibinure byinshi atari uko yanari amavuta ahubwo yari ibiryo birenze ibya yinjije kalori zirenze izikenewe noneho ya excès ikagenda umubiri kubera wenda ndabigeraho ku mategeko yo guhitamo éviter les sucres raffinés car ils ne contiennent pas de vitamines, de minéraux, de fibres, d'antioxydants nécessaires au cœur par rapport au sucre naturel des fruits. Hein? Sucre, il a tenu. Hein? Ils ont nié. Ni yom rugan. Imbuto zifite sukari ihagije. Isukari ihagije pe. Kandi hakiyongeraho n'izindi ntungamubiri ariko ibacishije mu ruganda iraza idutera ibibazo umwe ntajya habonekamo acide sulfurique ituma nk'amafanta burya tumwe usanga harimo acide sulfurique ituma kalisiyumu igabanuka ku magufa ugasanga amagufa yacu agiye cyane cyane abamama bageje ku myaka 50 bagira tendance yo kuvunika amagufa nukuvuga rero yagiye kurya ibintu bikomoka ku matungo akakunda gukoresha amasukari hakore siporo yote izuba arushaho kuvune kugira amagufa yoroshye cyane eso ibikomoka ku matungo bihuriye n'amagufa nta muntu ujya usoma ibyigisho byanjye iyo uriye niyo yaba amata ibyo amata ntimuzi ko afite kalisiyumu nyinshi niyo yaba amata ikintu cyose gikomoka ku matungo yo tukiriye cyongera acidite pH abayumva iramanuka ni ukuvuga rero umubiri kugira ngo wiyaranje ugabanye ya acidite ukoresha calcium calcium iri mu maraso yamaze kugeramo umubiri uyikoresha mu kugabanya acide ubwo ya calcium yari gukora iki yari gukomeza amagufa muri kumva niyo yaba amata havamo acide lactique niyo yaba inyama havamo acide lactique uko wabigenza kose ibikomoka ku matungo byongera bigabanya pH kamanuka hasi cyane amagufa yacu akarushaho kugenda yoro ubundi na proteine animale mu biziko zitera ibibazo cyane nizo zitera ibibazo kurushaho impyiko abantu bakunda abana umugore utwite abana bari gukura umugore wonsa ariye proteine nyinshi we ushobora kubyumva ariko abantu bakuru ntabwo dukeneye proteine nyinshi dukeneye proteine ziringaniye kugira ngo zitadutera ibibazo bitandukanye cyane cyane iby'impyiko elimine la consommation de sucreries pâtisseries iyi ni isukari ihishe sibyo ntitwari isukari ko tuguze ibintu irimo kubera biba birimo ya sukari imwe les édulcorants abantu barwaye diabete bo bagira n'ama édulcorants yandi ashaka kubamo n'amakonservant bimara igihe akaba yadutera n'ibibazo by'amakanseri n'ibindi badukwiye rero gukoresha nk'ibintu bita melasse n'isukari iva mu gisheke batabanje gushyiramo ya mashwagara umwe bayikora mu ruganda qui fournissent du fer et d'autres vitamines. Il y a des sucres qui disent qu'il y a des fer, il y a des vitamines, il y a des nacres minéraux. Il y a des sucres qui disent qu'il y a des sucres qui disent qu'il y a des sucres qui disent qu'il y a des sucres. Moins ou pas de viande. Moins ou pas de viande. Abadamu bo birabarushya cyane Adamu ahita akubwira ngo ese ko nzajya ngukorera iyihe sosi ko utakerya ariko nawe ukareba ese nigende nigisha abantu ngo nimukagire gutya njyewe nze mbigire kumva umutima uhise ukubuza
uko wakwitwa umubeshyi. Ils contiennent des graisses saturées, il y a amavuta mabi twavuze et du cholestérol qui obstruent les artères. Zimwe zigenda zikaziba imitsi. Le fer dans la viande est mieux absorbé que ibingibi ni byo tujya tuvuga. Nkaba ugifite nk'anémie tukavuga tuti koresha inyama kubera fer yo mu nyama ifite M yo ita ibabsorbe uwo mwanya. Ariko nitubwira abantu ko nibakoresha ya fer yo mu bimera bakongeraho vitamine C igabanya defitirate umubiri uri bubashe absorption iri bukunde ya fer. Urya iyo uriye imboga byaba byiza ushatse nk'indimu. Niyo mpamvu abadamu batwite dukunda kubabwira bakoresha icunga indimu kubera burya bikize kuri vitamine C. Biri butume bya za mboga barya z'icyatsi zikize kuri fer zibasha fer ibasha kujya mu maraso. Ariko ni ukuvuga fer ni gake cyane usantaje nke cyane n'ibasha kujya guca mu mara kubera ni no M. Dr. ari kubyumva yo ntifite M ni ukuvuga isaba ko ibasha kubona indi vitamine C. Mitengaruka kuri amavuta kuko ntabivuzeho dukenera ya amavuta tuvuge nk'ubu wenda wariye nka salad ugashyiraho nka voka tubikenera cyangwa wariye ni frui ukarya na voka tubikenera kuko mu mavuta muri za vitamine habamo na vitamine bita liposoluble vitamine A D K K I E mu gifaransa izo ni vitamine ziri liposoluble ni ukuvuga kugira ngo tuze kuziprofita wowe ndumva ubizi lifestyle urabizi byamuze kuziprofita hagombamo n'utuvuta ntugaseka umuntu waminjiriye kawire dorive kuri salade burya aprofita na za vitamine ziri liposoluble. None nuza rero yaravuze ko ni umwanditsi witwa Asherio nabo bari bafatanyije baravuze ngo le fer dans la viande endommage les artères coronaires, ya artère yo mu mutima, avec plus de risques de crise cardiaque. Ubu ni ubushakashatsi. Kubera twavuze ko feri iri kuboneka mu nyama ariko ya feri iragenda ikonona umutima. Izi proteine favorise atherosclerose. Noneho hagati muri wa muyoboro w'amaraso hakaza kushe ikomeye igenda ifunga wa muyoboro kugeza igihe amaraso azabasha gutambuka. Il contient des concentrations relativement élevées de contaminants. Ibyo bita metolur, dioxine, amahormone andi batera mu nyamaswa ngo zibyibuhe cyangwa zikure vuba. Ibyo byose ni ibintu bituma za proteine d'origine animale zifasha ariko zitera ibibazo byinshi. Il ne contient aucun antioxydant protecteur. Amantioxidant aboneka muri izi mboga muri izi furui ubwo rero ntaba mu nyama niyo mpamvu tugomba kuzigabanya. Remplacer donc la viande par des viandes végétales harimo za tofu n'ibindi kugira ngo twirinde bya bibazo bitandukanye. Umuntu ashobora kumbaza se kubitubujije vitamine B12 tuzajya tuyivana. Icyo kibazo ntimwakibaza kubera vitamine B12 ntiboneka mu bimera yava he kandi udafite vitamine B12 urwara anemie pernicieuse ishobora no gutera sequelle irreversible. None izava he abantu vegan kuko vegetarien arya anywa amata ashaka kurya amagi noneho wa wundi akoresha ikintu na kimwe d'origine animale azakurahe vitamine B12 ari ufite clou mu mara amara manini gros intestin aya mara manini buriya arimo mikorobe nziza ibyo bita probiotics ni mikorobe nziza zikora vitamine B12 zikora vitamine K
ijya muri coagulation y'amaraso ikibazo ni iki ikibazo ni uko hari abantu banywa inzoga yanywa inzoga alikorili mu byica izo probiotic hari abantu banywa imiti hari umuntu wakwevita imiti hari igihe urwara infection ukanywa antibiotique antibiotique ntabwo iri bugende ngo itoranye itoranye iki ivuge ngo iziso ni nziza sinzica reka nice ziriye ibyicira rimwe icyo gihe uhita uvuga uti ubwo ndi kunywa antibiotique nkaba ndi vegan iyi B12 ndayikura abandi iburabagira ibiryo biri fortifié birimo iyo vitamine B12 ariko utabaye extremist uravuga uti wenda ndashaka igi rya kinyarwanda rimwe mu cyumweru imana ntago izakuhora ko wirinze kurwara anemie pernicieuse muri kubyumva kubera ukeneye vitamine B12 igomba abagore batwite abana bari gukura mbega ni ukugira ngo mutagenda muvuga ngo umuntu wari uri hariya yatubwiye rwose harimo imana iduha ubwenge kugira ngo tutagira ikibazo nubwo augmenter la consommation des antioxydants ni za mbuto ni za mboga mbisi kwa kundi ubona imboga z'amabara ziba ziririshe an antioxydant les antioxydants protègent les parois artérielles de l'accumulation de cholestérol et de graisse saturée lorsque les artères sont dégagées le cœur fonctionne mieux donc vous voyez fruits légumes noix de graines graines entières ni buriye umugati ukarya pe complet ni buriye umuceri ukarya ri complet dusoza rero tugeze noneho kuri cyakindi cyatumye ni gute twahitamo nourriture il est douce et simple hari amategeko rero atanu cinq lois dirigeantes ya mbere la loi de la quantité cette loi est satisfaite si vous ingérez quotidiennement la quantité adéquate de nourriture qui permet à votre corps de remplir pleinement les fonctions suivantes croissance, reproduction, occupation, activité mentale, maintien des poids adéquats chez les adultes. Donc, vous voyez, il faut en gros, les aguhaza, ils ont besoin d'os. Yoni, la loi de la quantité. Murenze, kandi ntujye hasi y'ibikenewe lorsqu'il n'y a pas assez de nourriture les besoins du corps ne sont pas couverts cependant quand il y en a les gens ont tendance à manger plus qu'ils ne dépensent basanga umuntu yuri rwayica imbere ya machine ari kurya ibirushuti byo mukarani birwa iterateru imifu c'est pourquoi l'obésité est devenue un problème largement répandu. Les personnes obèses sont des candidats aux maladies non transmissibles. Si vous faites BMI, il est à 30 pour obèses. BMI, vous voyez où on va? BMI. Regardez, qui est-ce que vous faites mon mot? Pas tout le monde, vous voyez, rimwe n'ibice birindwi, metero. Pas rimwe n'ibice birindwi, ukube rimwe n'ibice birindwi. Uwo mubare ufate mu mutwe uburebure bwa gukuburebure bwa uri metero wawufashe mu mutwe noneho uzajya ufata ibiro byawe umaze kugira ugabanye wabo yo wa mubare uzahita ubona BMI yawe nubona iri hagati ya 18 n'igice kujya kuri 24 n'ibice 9 uzavuge kuri normal nuyibona hagati ya 29 25 kujya kuri 29 n'ibice 9 umenye ngo ni surpoids nujya hejuru ya 30 umenye kuri obese buri wese ubwo yumvise aho ahagaze ubwo ndaza gufata umuntu wo azari mubaze BMI la loi de la qualité cyambe turebye ko mu gufata choix icyambere turebye quantité icyakabere tureba na qualité
Notre corps a besoin d'une alimentation variée et complète contenant des nutriments suivants. Bon glucides. Bon glucides, lipides, protéines, vitamines, minéraux et de l'eau. Ils ont mis en nutriments au mobili, au bout de chenille. Vous allez voir, vous allez dire, Niba ushaka kubirya byose birye nonaha ubutaha urye bya bindi bindi sibyo ariko ntufate nk'ikintu nk'ibintu bitera imbaraga ngo bivangavanga ngufate ibintu bituma umuntu bituma nk'umwana akura wenda abana reka mvuge kubakuru kuko abana harimo parametre nyinshi ariko ntago ari ngombwa gucanga bya bintu ugasanga umuntu agiye muri buffet kubera bifite haba hari ibiryo byinshi akafata ifi inkoko urumva ibyo byose agiye kubiha igifu igifu kiri wese ndashaka proteine zi urumva uhaye akazi ushobora no kurinda bisohoka ntacyo bikumariye ahubwo byongereye ibyago byo kugira uburozi bwinshi kuko harimo amatoxine ageze kuri 35 ava mu nyama Pitresine, endole, cadaverine, acidirique, ure. Dis-chan. Beaucoup de gens semblent ignorer cette loi. Nous devons corriger. Nous pouvons. Là, vous êtes bon. Vous avez la glucide simbi. Alors, les glucides, c'est-à-dire fibre alimentaire, isonimbi. Lipides aussi, simbi. Alors, les lipides d'origine. Animal cyangwa trans izo nazo zikaterivazo proteine zose simbi ako singonga ngo tujye kuri proteine second hand kuki tufata acide aminé zavuye zabanje guca mu itungo kugira ngo zitugere kuki tutajya hitungo zayivanye bwa mbere nako tukifatira ku iso teza gufata ikintu cyabanje guca mu kinyo kandi umwijima n'ujya gukora proteine uzavuga ngo acide amine yavuye kunyama ya acide amine yavuye ku yo ireba acide amine igakora proteine igihe dufite n'igito sinzi ko la loi de la qualité iyi foto ntabwo mwayibona ariko biragaragara ko kimwe cya kabiri rwose gikwiye kuba vegetal la loi de l'équilibre cyangwa balance un rapport correct de nutriments qui fournissent de l'énergie doit être maintenu. Donc vous dites, vous kamenyango ibyo turiye ibitanga énergie ibyo byinshi ibyo bita les glucides, carbohydrates. Bigomba kuba byinshi hagati ya 55 kugeza kuri 25%. Ubwo ni nka garama 375%. Niba dushaka za kalori z'umuntu uringaniye mukuru ziri hagati. Ubwo ni ukuvuga kalori ziva kuri carbohydrates cyangwa kuri glucides zagombye kuba hagati ya kalori 1,000 n'1,500 hari matière grasse cyangwa ibinure nabyo birakenewe ariko uzabona imibare itandukanye ariko tuba dukeneye 20 grammes par jour de préférence d'origine végétale ukamenya ngo protéine dukeneye nkeya 15 ku muntu mukuru 15% ibihagije igatanga kalori zigeze ko kuri 300 ukamenya ku isani yanjye ibitera imbaraga nibyo byinshi ibitera ibya proteine ni ibiryo bike la loi de l'adaptation bya bindi nababwiraga umwana umukuru mudamu utwite umuntu urwaye uri gukiruka indwara ntago barya ibintu bimwe na poa yabo mbega ukamenya ngo ukindi kurya nka biryuri ya ese turi kimwe umuntu rero wese iyo loi de l'adaptation nayo cyangwa niba nterura ibiremereye kuki ntarya biriya bihagije kuki se nirwa nicaye imbere ya computer nkarya kurusha uriya mukarani ibyo byose ukabimenya loi de l'adaptation niyo maze kubabwira
aje ni ngombwa cyane loi yo kwifata loi du restreint ni gute ukumva umubiri urabishaka ariko ubwo ngo bukavuga no ukumva ukajya muri buffet gucya ukabona bira biryo appetirage ariko ukavuga uti ibibambwiye bibi byabyo iyo ntambara yo gutsinda icyo umubiri ushaka iyo ntambara ikomeye mu ntambara zose irutana zimwe z'abantu barasana ya intambara yo kwitsinda niyo ntambara ikomeye quelque chose de nocif ou capturé. Alcool, tabac, drogue, aliments industriels, produits d'origine animale. Et tu me dis que c'est ce que conclusion est ici. Si on consomme toujours en quantité appropriée les aliments qui nous donnent de l'énergie et qui construisent le corps, ils pourront réduire les cas de cancer, des problèmes cardiaques, l'hypertension artérielle, les maladies intestinales, l'obésité, l'ostéoporose. L'ostéoporose. Il fortifierait le système immunitaire. Jouissons-nous de toute cette grande variété que Dieu nous a donnée de produits alimentaires naturels. Imana ibaho umugisha Imana itwigishe ko imibiri yacu ari insengero za mwuka ko ibyo dushaka kurya byose siko dukwiye kubira ibyo umutima wacu ushaka byose siko dukwiye kubikoresha aho dukwiye kuvuga tuti ese kujya mu bwonko bwanjye we buzima ni iki ngomba kurya wenda nkeneye nuts byango niba ndi umuntu ukunda kwibagirwa seeds na nuts ukavuga uti zajyanjya sesame zajyanjya almond ukamenya uti uyu mubiri urusengero rwa mwuka n'indyama cyane n'inkwa amazi rurashobora kumera neza icyo kintu bose buri gihe uvuzwa uti ntuvuge ngo nzajya gusenga nzasoma bibiliya ndeke ki none se ubwo nko niburwara uri mu bitaro ibyo uri kwiga bibiliya bizakumarira ariko igihe uzaba ufite amagara mazima n'umushyikirano wawe n'Imana uzarushaho kuba mwiza kubera ubwonko buzaburi buri tayari ntabwo twabyishoboza rero ni ibintu biba bikomeye kenshi binarenze imbaraga zacu ariko shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga Imana ibahe umugisha mukomeze kugira isabato.